ikintu cya mbere ngukundiraga rero ni iki ariko sheri uzi ukuntu ngudaga iyo turi kumwe ngabona ufite ikintu cikimwira mu zuru wa positive numvaga ndi kubaho ngumva ndanya ubwo nandi kunyibiki none ikindi kintu cya kabiri sheri umva cyujya uritondera ukagira cyitondera bwite iyo turi kuvugana ngumva uri kunuka mu kabo utaborosheje noneho numvaga yakwihagarika ngumva ndanya wanyumvishije aho uva kubwira ikosa utazakora niryo kongera kungera imbere wakojeje uburoso mu kanwa tuzica nkundaga nabona amasazire kagari ku munwa ko buri kunukara izakora gate bireke byihorera